ntawe gisuhuza n'ukugira gutya ntawe gisuhuza eh n'ukugira gutya kubera indwara byo tuyirinde cyuko byaba Nyuma y'ingamba zafashwe aho bayobozi mu nzego zitandukanye ndetse na Minisiteri y'ubuzima basaba abantu kwirinda icyorezo cya coronavirus ndetse no kugikwirakwiza basabye abaturage kuguma mu rugo imirimo imwe n'imwe irahagarara kuri ubu Minisiteri y'ubuzima isaba ko buri munyarwanda wese yakagombye kwambara agapfukamunwa mu rwego rwo kwirinda coronavirus yaba ari mu rugo cyangwa se abari mu ngendo zemewe nabo bakakambara bamwe mu baturage baganire natwe mu karere ka Ngororero bavuga ko kugeza kuri ubu udupfukamunwa usibye kutwumva batari bakatubona ariko bayobozi bakaba barababwiye ko bashobora kuba agapfukamunwa ngaho kazajya kagurwa amafaranga 500 umuntu akakambara igihe kingana n'icyumweru nubwo aba baturage bo bavuga ko aya mafaranga badashobora kuzayabona icyifuzo cyabo ngo nuko tuno dupfukamunwa bakabaye batubahera ubuntu mu rwego rwo kwirinda iki cyorezo cya COVID-19 Seko twabonye naha nta muntu n'umwe ufite agapfukamunwa biterwa n'iki? Yarabaye. Noneho ubwo bashaka ngo aho bajya kuzigura ubu ejo nibwo bahamaye bavuga ko zageze ku kare kacu ka Ngororero ngo kamwe kazajya kagura 500. 500 nk'umuntu ufite abantu 5 wagura ku kantu ka 500 abo bantu kabakwiza kumva ngo kamari cy'umweru ayo mafaranga yazaboneka agapfukamunwa kamari cy'umweru ngo kamari cy'umweru ninde babwiye ubwo niko twumuje batubwira mbese abo bagenda bahamagara bavuga abavuzi bihembe bakazaya kamari cy'umweru ngo kajugunywe kandi kazagura 500 ubwo ufite umuryango w'abantu 5 ubwo ni 2500 Bibira tavya buri cyumweru n'ukwezi gushira nta 500 ubwo twa tuntu tuzagura Umva hakorwa iki ngo buri wese akabone Nabura bakajya bakagurisha nka 50 nabwo kucyabona Bakagurisha 50 Wenda nibwo bapfa kujya biyandanda nabwo abagifi abafite nk'udutsi nabo yasengereje nka kayoga Sinako nta mirimo ihari ngo akore reba nkuru byirukonwa no cyarudakora Bafata abantu b'amasaha abiri babahakazi aba bafite ingufu bagaharuye hano bakabime ahubwo batagahaya nkubwo nkabo bakora amasaha abiri bafite isina nanjye nihereho udupfukamunwa nabwo bwa mbere mbyumvisha nibwo bwa mbere mbyumvisha ariko barahamagara bakabitubwira twatugiye kubyumveho n'izo bundi ku bwacu n'ubukene dufite twatubonera n'ubuntu biteye ko twifite n'ubukene dufite babwiye ngo ntubabagize neza Mukecha gapfuka munwa ngo byagenda bite? Kuki wumva bitajyamo? Ubundi za kamaro ka gapfuka munwa bababwiye ko ari akahe? Karinda imyanda yagera mu kanwa no mu mazuru. Karinda ibyo byose byagera mu kanwa no mu mazuru. Uwo mwanda ukabagira izengaruka ze? Tukarwara iyo virusi iba ari virusi. Ariko tukafite iyo ntacyo twaba wenda twarwanya rwanda. Nari nta kintu ubu ntabwo uzajya kukafata?
Abaturage nubwo basobanukiye icyorezo cya coronavirus ndetse n'uburyo bwo kukirinda, imbogamizi zikaba ari ikidupfukamunwa. Twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'aka karere, tubahamagara kuri telefone yabo ngendanwa, ntibabasha kuboneka. Ubwo baragira icyo badusobanurira ku bijyanye n'iki cyifuzo cy'aba baturage, nimba utudupfukamunwa bazatubahera ubuntu cyangwa se bakanatubereka, dore ko bamwe banashimangira ko batatuzi bataranaduca iryera, tukaba tuzabibagezaho mu makuru yacu ataha. BTN TV mu karere ka Ngororero, ndi Ndahiro Valence Papi. Mu kazi ka buri munsi uretse ubu usanga imirimo imwe n'imwe itari gukorwa kubera icyorezo cya COVID-19 giterwa n'agakoko ka coronavirus, ubundi usanga abakozi mu kazi kabo bagomba kugira ubwirinzi. Urugero ni nk'abafundi cyangwa se abakora mu bwubatsi, ububaji ndetse n'ubukorikori. Bimwe mu byo bagomba gukora cyangwa se bagomba kwibandaho, usanga harimo kuba niba uri mu kazi k'ubufundi ugomba kuba ufite ingofero yabugenewe mu kazi, kuba ufite inkweto ndetse n'ibindi byangombwa bishobora kukurinda kugira ngo ubuzima bwawe butaza guhura n'ibibazo cyangwa se utaza kugiriramo impanuka. Hari abandi ariko usanga bakora muri iyi segiteri y'ubwubatsi ariko ugasanga nta bikoresho bafite. Abandi nabo ni bamwe mu babaji, aho usanga babaza ariko ugasanga nta bwirinzi, ku buryo bamwe usanga bahagirira impanuka nk'imashini zikabakata n'ibindi. Hari umuntu agira ibyago kuvuga ngo ibyo bikorwa byacu n'ubwo bibonye biramutse bidahari umuntu akagira ibyago, urumva habaho guhangayika no gutekereza cyane ajya gushaka cya gikoresho. Mbereho nyine ni bya bindi nawe urabyumva byo gukoresha utuntu twafekeke. Nyamara ariko nubwo twarebye hirya no hino uko biba byifashe, ibi byose birazirikanywa kuko tariki ya 28 Mata buri mwaka ni umunsi mpuzamahanga w'ubuzima n'umutekano ku kazi. Uyu munsi wizihizwa ku isi yose, binateganijwe ko no mu Rwanda uyu munsi uzizihizwa. Ariko uzizihizwa turi mu gihe turwana n'icyorezo cya coronavirus duhanganye nacyo, bivuze ko utazizihizwa nk'uko byari bisanzwe. Bashatse kumenya icyo inzego zibishinzwe zibivugaho, yaba sestrali cyangwa se sitekoma ariyo sendika y'abubatsi, ababaji n'abanyabukorikori, ariko batubwira ko kuri uyu munsi nyirizina aribwo bazagira ikiganiro kirambuye bakabitangaza mu buryo bunoze. Ubu nibagize icyo batangaza, gusa ikigaragara nuko bamwe bagerageza kubahiriza ibi bijyanye n'umutekano ku kazi ndetse n'ubuzima bw'abakozi, usanga babaha ibyangombwa ariko ugasanga ntabwo ari hose, kuko ni kenshi benshi mu bakozi bagiye bagira impanuka mu kazi bagataka ibikoresho byakagombye kubafasha mu mutekano wo kurengera ubuzima bwabo mu kazi, bamwe bakavuga ko ari no mpamvu bahura n'impanuka. Bivuze ko akagombye kugira igikorwa n'uyu munsi uzizizwa kikaba cyakuzibandwaho. Celestin Ntawirusha Maboko, BTN TV.